I used to shut Nafungaga urugi door when my mother screamed in the ubwo mama yabaga kitchen. atangiye gusakuriza mu gikoni. I turned the music Nacurugaga umuziki uranguruye get high and try kugira ngo atumva n'icyo bavugaga. Ubona uko barwanaga, nta n'umwe wabaga uri mukuri. Ndarahiye ntabwo nzaba nkabo. Nubwo nyine nari umwana, gusa uko ngenda nkura, uko mbona byinshi birenze, ababyeyi banjye si intwari, nabo ni nkanjye. Gukunda aribyo biragoye, kandi igihe cyose ntabwo bikora. Wenda ugerageza amahirwe yawe kugira ngo utababara. Najyaga ndakara, gusa uzi neza ko rimwe na rimwe biba sawa iyo uretse umuntu akagenda. Nuko yenda narasobanukirwa. Gusa uko ngenda nkora, najyaga nibaza ngo kuki igihe atakishima. Nafungaga amaso yanjye nkahumiriza, ngasengera imiryango, hamwe ibintu byabaga bimeze neza, hamwe ibintu byabaga ari sawa. Basi nkumva ko ariho haba mu rugo. Ndarahiye sinzaba nkabo. Nuko nari nkiri umwana. Gusa uko ngenda nkora, uko mbona byinshi birenze, ababyeyi banjye nibyo si intwari, nabo yewe ni nkanjye, ni abantu basanzwe. Gukunda biragoye, kandi igihe cyose usibikora. Wenda ugerageza amahirwe yawe kugira ngo utababara. Nitwaraga nk'ikigoryi, gusa ubu nzi neza ko rimwe na rimwe biba sawa iyo uretse umuntu akagenda. Nuko rero ntasobanukirwa. Gusa uko ngenda nkura, ngenda asobanukirwa. Yo mwibutse, niba indirimbo wifuza wabisiga muri comment tukayigusobanurira. Gusa uko ngenda nkura, uko mbona byinshi birenze, ababyeyi banjye nibyo si intwari, nabo ni abantu basanzwe nkanjye. Gukunda biragora, kandi igihe cyose ntabwo ubikora. Wenda ugerageza amahirwe yawe. Nari ntarabimenya, gusa ubu nzi neza ko rimwe na rimwe biba sawa iyo uretse umuntu akagenda. Nuko ntarasobanukirwa, gusa ubona akuze.